ibihe byiza abakunzi ba Asan TV rekanizera kuba meze neza cyane mu bice bigiye bitandukanye by'u Rwanda ndetse no hanze yarwo andabizi kuba mu dukurikiye gatanu kuri gatanu uyu munsi njyewe ubasuhuza nitwa Valence Nsabimana njyewe tubana umunsi ku munsi tugenda tubinyamakuru menshi abagiye atandukanye tuba tugomba kugenda tuganiraho tukamenya ese isi iba yiriwe ite isi iba yarahite ndetse ni gute hirya no hino haba hagiye hirirwa amakuru yo ni menshi cyane tuba tugomba kugenda tuganiraho ariko nabwira ngo kugira ngo umunsi ku munsi tuzaye tugenda tubana tumenya ibigezweho wikanda subscribe ndetse nkubwire ngo wamaze kwikanda nawe utarayikanda gira gutya ukande share ndetse na like ndetse na comment mujye na mutubwira ndetse nibyo muba mwifuza ko tuba tugomba kugenda tuganiraho umunsi ku munsi kuko ahangaha tuba tubabaye kugira ngo ubuzima ndetse n'ibitekerezo burya nta makuru ntacyabaye ntiwamenya ese ni ibiki bigezweho inkuru rero zikomeje kugenda ziba nyinshi ari nako mu Burundi Perezida Evariste Ndayishimiye navuga ko uyu munsi akomeje kurwanya byinshi cyane mu bikorwa bigiye bitandukanye bikorwa mu gihugu cye kuko we avuga ko harimo abatemeranya nawe uyu munsi nta kintu ashaka ko hari icyo bakora atabanje kubigiramo uruhare ibikorwa byinshi we asa nkaho ashaka ngo bigende neza ariko hakaba hatarabamushyigikiye benshi rero mu biganiriro byagarukaga kurebera hamwe uko ubumwe bw'abarundi bwifashe ndetse n'icyakorwa ngo buzahurwe Perezida Evariste Ndayishimiye rero yabajijwe niba igihe kitagize ngo igihugu kigobotore ingoyi yo kwibona mu ndorerwamo y'amoko maze asubiza yemeza ko nta mpamvu yo gukoraho amoko kuko atari iki kibazo ariko anemeza ko abakoresha ayo moko arabishakira indonke uyu munsi ko nta kizima bari gutangaza igihugu cy'u Burundi kimwe n'u Rwanda byose byakoronijwe n'ababirigi aho abanyaburayi navuga ko icyo gihe bazwiho nko muri ibyo bihugu byombi basize bambitse isura mbi ibihugu bari barimo kuko niho hazamukiye ibintu bijyanye n'amoko abahanga rero bavuga ko uyu munsi ashaka kugira ngo mu gihugu cye igihugu cye gise nkaho gicikamo ibice abatuye ibyo bihugu navuga ko uyu munsi batishimye igihugu cye nacyo aragira ngo kibe ikibazo imbere y'abandi ahangaha rero amahanga bakimara kuba batandukanya ibi bihugu mu bihugu bakaba bashyiramo amoko byagiye biteza ibibazo mu bice bigiye bitandukanye muri ibyo bihugu rero byombi bisanzwe binafite abaturage bajya guhuza umuco ndetse n'ururimi mu bihe bitandukanye aya moko agizwe n'abahutu abatutsi ndetse n'abatwa aya moko yagiye aba ikibazo mu bice bigiye bitandukanye mu bihe rero bitandukanye nyuma y'uko abakoloni batanze ubwigenge muri ibyo bihugu aya moko yagize ingaruka mbi aho yagiye asubiranamo ndetse nko mu Rwanda ibyageze no ku ntera yo gutuma habaho jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 kuri ubu ariko Rwanda uyu munsi navuga ko hari cyagiye gihinduka mu Rwanda leta yahisemo ko abaturage bose bagomba kurenga ibyo kwibona mu ndorerwamo y'amoko ahubwo bakiyumvamo ko ari abanyarwanda bityo bagafatanyiriza hamwe kubaka igihugu navuga ko mu bindi bihugu rero bigiye bitandukanye naho wenda rero bigenda biba ariko runa aho ngubu abaturanyi barwo bo mu Burundi bo ariko ibisiko bimeze na nubu muri icyo gihugu ubwoko bwa muntu ni ingenzi cyane kuko no mu mategeko yabo harimo abo inshingano zikwiriye guhabwa akabo aho amategeko ashingira akomoko cyane cyane nk'amategeko agenga imikoreshereze y'ibikorwa bigiye bitandukanye amategeko agendanye n'ibirebana n'itangwa ry'imirimo ya leta hariya afite uburyo amoko bavuga batanga agomba guturuka amabangaba ahangaha iri shyaka riri ku butegetsi ntabwo icyo ngibyo bivuze ahubwo bagomba kurebera ku moko ya yandi nakubwiye hejuru ariyo bagenderaho cyane atuma bavuga bati ni iki ngiki tugomba kuba twakoresha bakavuga abangaba bakuriye kujya imbere byi ni ibintu bavuga ko uyu munsi bigiteje ikibazo hariya mu gihugu cy'abaturanyi cy'abarundi uyu munsi rero ibi bisa nkaho bigenda biteza ikibazo muri ibyo biganiro rero umukuru w'igihugu yageraga hari byagiye biba ikibazo hari akazi ushobora kwimwa mu Burundi atari uko utagashoboye ahubwo bitewe n'uko ubwoko bwawe
utakemerewe cyangwa se butemerewe kuba bwagakora cyangwa se ugasaba bikanga ugasanga umubare wabo mu bwoko bwawe bakeneye waruzuye ntabwo wuye ukenewe muri ibyo bigano rero byiga kukurebera hamwe uko ubumwe bw'abarundi buhagaze kugeza muri uyu mwaka mu kwezi kwa kabiri perezida w'u Burundi yabajijwe niba abona igihe kitaragera ngo abarundi bipapuro iby'amoko cyane ko abari babirimo bose bari bamaze kwemeranya ko abitwaza amoko akenshi ari ababa bishakira izindi ndonke amaze bitera ubwatsi ahangane we yagendaga avuga ko amoko nta kibazo ateye perezida Ndayishimiye yavuze ko ubajije niba ikibazo cyo kuba amoko agikenewe mu Burundi nge nakubwiza ukuri icyo maze kubona ikibazo mu Burundi cyangwa se mu gihugu cy'u Burundi si ikibazo cy'ubwoko hari giye byigeze kuba ikibazo mu migabane ariko muri icyo gihe byararangiye ahubwo ati tugira ubwenge ukuvuga ikintu nyamara ushaka kuvuga kiriye icyo navuga ahubwo abarundi nidutangire tube abanyakuri kandi umunsi twabaye abanyakuri no munsi tusaba dukize nicyo kintu cya mbere dusabwa ahangaha nk'abarundi ari namwe magambo yagiye atangaza icyakora Ndayishimiye yaravuze ko ikibazo atari we wenyine wagisubiza ngo ni cy'abarundi bose ati mu minsi ishize nabonye mu nteko ishinga amategeko barimo babaza abarundi hari abantu navuga ko ibyo babonye byateye ubwoba kugeza ubwo bababwira ngo bahagarika ibyo bintu kubera ikintu batinya kandi barimo kwiga kubaza niba twakomeza kubakira ku moko hari abantu byakijije wahawe n'ubwoko akomeza avuga ati nibugume gutyo kugira ngo akomeze yiyungukira ubumenyi akomeze abone ibyo ashaka kubwa perezida Ndayishimiye ngo ikibazo gishingiye ku nda nini ya bamwe ibyo perezida rero Ndayishimiye yavugiye mu biganiro harimo ibimeze nko kutagira uruhande navuga ko abagomiyemo cyangwa se uruhande ahagazemo kuko haraho yemeje ko amoko yazanywe n'abakoroni ndetse ko kuri ubu akoreshwa n'abishakira icyo kurya akaba nyamara uyu munsi asa nkaho atabyemera ahangakaba atemeza ko bigomba no guhagarara ati hari naho mwavuze ngo si ikibazo cy'inda njye mbirebye neza inkomoko ya byose ni ikibazo cy'amarya kwishakira amarya igihe abakoroni badutandukanyaga bo basize baduteze umutego ntitwawumenye kuko umuntu wize wese azi ko yize kugira ngo ajye kurya icyo ni ikibazo bavuga ngo rero ngo abantu bose bige byagenda neza cyangwa se bakavuga ngo abantu bose bize bya ibintu byagenda neza none bose ubanza ahubwo biga kugira ngo baze babone ibyicaro mu gihugu aho kugira ngo babone ubuhanga buzatuma ahubwo nacyo kizamuka igihugu kikaba cyatera imbere ibyo nimwe mu byo bagiye batangaza ari bavuga ko ari ibintu bitagiye bikwiriye ahangaha amwe mu magambo yatangazwaga na perezida Evariste Ndayishimiye perezida Ndayishimiye rero kandi yemeza ko kuba hari abakinjira mu Burundi bakica abantu bitavuze ko nta bumwe buhari ati ukazabona umuntu yisha undi ukabona umuntu yibye undi ukabona umuntu arimo atuka undi ntibisobanuye ko nta bumwe buri mu gihugu cyangwa se nta bumwe buhari ahubwo aba yarenze amategeko y'igihugu bw'abategetsi nabwo bahagarariye amategeko bugahana uwo muntu wese ushaka navuga ngo ni uguhombya abandi umuntu wese ushaka guhonya ku gakano abandi yavuze ko yasomye agasanga icyegeranyo kigaragaza uko ubumwe buhagaze cyaragaragaje ko ikibitera suko nakana ko banga ahubwo ni ubutegetsi usanga byose bishingiye ku butegetsi bwabwabyinjiyemo nabi no mu muryango murabizi ko se w'umuryango ahengamira ku mwana umwe cyangwa uriya ubwo nyine amashyari abatangiye atabana rero iyo bangana suko nta bumwe ahubwo se w'umuryango ni ufite ubutumwa bw'uko agomba kureberera ubwo bumwe agashyira ku murongo uwo ashaka wese guhangana guhungabanya abana mu muryango
ini asante TV wo kana subscribe wo tukomeza tubana umunsi ku munsi ugire menya amakuru menshi abagiye agezweho mu bice bigiye bitandukanye nyene tukomeza tubana umunsi ku munsi tukanyenye ni tukomeza tubana umunsi